nako mu myaka 13 ishize nibwo Knowless Butera yari afite inyota yo gukorana n'abahanzi b'i Buganda. Iyo nyota yatangiriye ku mugabo witwa Vampino bakorana indirimbo bayita byemere. Byemere. Byemere byemere. Imo nabanita. Nyuma ya byemere. Haya nayo yakoze. Nyuma y'imyaka mike yakurikiyeho Sheebah bra mu Rwanda ngiye nkunda Butera ndifuza ko dukorana nayo indirimbo. Barapanga ku munsi wo gukora indirimbo Knowless Butera arabura. Aka kanya icyo kintu uri kubona Sheebah ari muri position noneho yo gukora na Knowless cyangwa muri aya makuru Knowless kumenya ko Sheebah ari gukorana indirimbo na Bwiza. Mu myaka yashize havuzwe ko Sheebah na Butera Knowless badacana waka nyuma yuko uyu muhanzi wo mu gihugu cy'i Buganda yifuje gukorana indirimbo na mugenzi we uyu akamubera ibamba. Hanyuma rero akaba yavuze ati ntekereza ko nta kibazo cyabayeho. Twagerageje gukora indirimbo hanyuma ntiyaboneka muri studio. Nta kintu kidasanzwe cyabaye. Narabyakiriye rero ntago bikwiye gushyirwa kure cyane. Sheebah avuga ko amaze igihe atavugana na Butera Knowless. Ati cyakora mu gihe yabona uko bavugana akabavuga ko baganira. Ati tumaze igihe kinini tutavugana ariko ngize amahirwe iyo kumubona rwose twavugana kuko ndi umuntu mukuru utareba ibibi byabayeho ahubwo uha agaciro ibyiza. Nta kintu nafashe ikibazo cyihariye rwose. Butera Knowless n'umuhanzi nkunda n'ubu ngo wabonetse nawe twakorana indirimbo. Aya mahirwe s'ubu ngubu Crema mugabo wa Knowless Butera akaba na manager we guturuka muri Kina Music ntago byakagombye kubabera umugisha wo guhita bafatiraho none iyo ndirimbo itaraboneka icyo gihe aka kanya bakaba ikora cyangwa se style n'ubundi Knowless Butera yanzi yokora board mu gihe cyashize. Ubu ngubu noneho numwe mu baturage bakomeye cyane hano mu Rwanda, numwe mu baturage bakomeye cyane mu karere ka Nyamata ka Bugesera, numwe mu baturage bagabiwe na His Excellency Perezida wa Repubulika Pike. Aka kanya noneho umuntu wanze gutanga kurabi icyo gihe yayitanga kano kanya. Mbere yuko tuvuga kuri ibyo ngiye twanze tukareba ninduke ni igikorabo cyane kurusha hagati ya Knowless na Sheebah. Ikintu gihari ni kimwe. Ndabona nta nyungu iremereye cyane Knowless yakura muri korabo kuko Sheebah nagiye kumuzamura izina hariya muri Uganda mu bahanzi bose bari muri Uganda keretse abonye nka Azawi n'abandi barimo kubusenga cyane muri Uganda wenda nka Space Diana ariko kuri Sheebah nago mbona Knowless ayikeneye cyane nkuko Sheebah wenda yabayikeneye kuko Sheebah warayikeneye ko mu Rwanda bisa naho igikundiro yari afite gisa naho cyagabanutsemo ukuntu nagagi twika nka mbere nkuko gifite za fama gifite za John Lembo agifite za Bikolila ni gute rero Sheebah nawe akeneye Knowless Butera mu gihe yakoranye indirimbo na The Ben mu gihe yakoranye indirimbo na Bruce Melody kandi still right now ari bo bantu bayoboye igihugu izo zarangiye kitse niryo ngakora izindi nkizo njizo mu gihe atarimo kuzibona se atarimo kumuhereza umwanya yakomeje gukina undi muntu w'umuzamurire irindi sinanga y'ikigali. Sheebah akoranye na Bruce Melody bakora indirimbo bayita Emberazo. Ye yaryari. Akorana na The Ben bayita Binkolela. Aka kanya ari mu Rwanda bro. Yaje kurya amafaranga y'Abanyarwanda. Hari n'izindi byari gukora. Yavuze ko hari n'izindi ebyiri mu bantu yitwaje harimo mu director no mu producer. Ni gute Knowless Butera adakeneye Sheebah. Mu gihe noneho Sheebah agaragaza ko ari we ukeneye Butera. Cyangwa na Sheebah nawe ni bya bindi by'abahanzi bigira abanyapolitike ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku mateleviziyo n'amaradiyo bakavuga ko ibintu bigenda nta kibazo ariko mu mitwe yabo hadanangiye. Ikindi yumvise Knowless ko nicyo kigaragaza ko yumvise impamvu ziwe yaza kuba byaramurakaje yari kuvuga tugira usimba ivugaho akora avuze ati anabonetse twakorana kubera iki yumva ko ari iminyungu yo gukorana iyo ndirimbo arabona ko cyo yamumarira i Kigali ariko yaba afite imikibazo na none se kuvuga ati sinshaka kubivugaho byararangiye ariko yavuze ati anabonetse twakunya tugakorana ko n'umuhanzi akunda nkuko abivuze ibyo ngibyo kuba yabivuze ngira ko ayikeneye cyane kurusha uko Knowless yakeneye ko Knowless ntabwo yigeze avuga ati ntabwo boro gishaka cyangwa se sinshaka no kubivugaho we Knowless ntabwo nta nyungu yabirimo mukora muri iyo ndirimbo urashaka kuyikora ariko nabona nta nyungu irimo Sheebah ari wikeneye cyane kurusha uko Knowless yakenera icyo kintu namikubwira kuri ibi ngibi ikindi kintu gihari nuko Sheebah nko bivuze azanye n'abantu 10 barimo na producer we muri ndirimbo bagomba gukora cyangwa se ziguhibiza ko zakorwa harimo ya Bwiza
harimo ya Bwiza niyo bakuru n'abanguhaye ikintu nuko bushari bari muri press conference none ubwo ngo ubwo iyo ngiyo ya Bwiza suni aba bagiye kubabaza Knowless amubwira ati wowe nubundi byawe simbibona neza reka nifatire umwana w'umuhitmaker wakoze hit nka ogera twikorera indirimbo nyine Sheebah cene hit Kigali umuntu wese wabahuza kuburyo yajya gushakira hit kuri Bwiza yego come on please yego Uibaku, Ichigari ya imushachira. We kwegzajira. Vuyo man, we kwegus. Ichigari ya ichenei. Bwiza meze neza. Ayo makuru nayabona. Yabonye indirimbo akoranye na Katoria Nikando. Bungu bahindutse Kenya Kem Music. Mu myaka 15 ishize Knowless Butera nako mu myaka 13 ishize nibwo Knowless Butera yari afite inyota yo gukorana n'abahanzi b'Uganda. Iyo nyota yatangiriye ku mugabo witwa Vampino bakorana indirimbo bayita byemere. Byemere. Byemere byemere. Imo nabanita. Nyuma ya byemere. Aya nayo yakoze. Nyuma y'imyaka mike yakurikiyeho Sheebah bra mu Rwanda ngiye nkunda Butera ndifuza ko dukorana nayo indirimbo barapanga ku munsi wo gukora indirimbo Knowless Butera arabura yarabuze muri studio Knowless Butera benshi bakavuga ati ntago nawe yashakaga gukora indirimbo ahubwo yabuze kubera umugabo we abona ababivuga ariko kuko ni ukora management ye Clement ntago yabonaga inyungu yo gukorana na Sheebah se nakano kanya niko bikimeze cyane ngo ngubona jana cyane pe none se niba waranje kubimenya ko uwitwa Sheebah Karungi ari gukora indirimbo na Bwiza akakanya icyo kintu uri kubona Sheebah ari muri position noneho yo gukora na Knowless cyangwa muri aya makuru Knowless kumenya ko Sheebah ari gukora indirimbo na Bwiza ubwo ngubwo Knowless yaba interese Knowless interese kora na Sheebah urumva baramutse na Ikosa nago yasohoka cyangwa se gusohokira imitsi ngizo zose hagiri so ibanza cyangwa siza nyuma izo zindi nyuma se yuko Sheebah koranye na The Ben indirimbo bakaita binkorera akakanya baraza gusubira na none bakora indirimbo ko vyagira Kigali na gravugo niba bagize bavugana gusova ko ngo ufite nyumubano mwiza bako ufite nyumubano mwiza kuba bakongera gakora indi ibintu bishobora ngo bikiri nka Knowless kubera ko yabaye clear avuga ko adaheruka kuvugana na Knowless ntago yagize nyina amahano bafitanye uri hejuru ariko Sheebah bavuga ko nta kibazo afite in time bahura bakongera bagakora Chikwe kwa kujina chene ye audience ya hanga mu Rwanda Na warabizi kwa gawa mutarabizi Nyuma mfu njini zokurabo zibone tse ya azikora Azikora munu munu ni Kigali Azikora mgeiza lu munu mkuzwa mkari nzi Kigali Kwa wakura na ni nyungu ze chan Betu kuna mgeiza za mweli nyungu ni chane Muri Uganda munu mkuzwa mkari chene ye Ndi audience ni hanzi yu Rwanda Hari kibazo mwabajije witwa Imana Makula Ubwo yari ari ku kibuga cy'indege nubwo nabonye atagisubiza neza ariko Namakuru amubajije kuba wowe nkarema mugandikazi uri mu Rwanda ariko akaba ari n'undi mugandikazi mugenzi wawe Sheebah na wari mu Rwanda mwese mwazanywe na gahunda z'akazi bivuze iki ku muziki wa Uganda ntago yabisubije mu rwego rwa gukonvenka ariko wowe nk'umusesenguzi ibyo bintu bivuze iki ku muziki wa Uganda cyangwa se ku muziki w'u Rwanda bo navuga ko ari umubano mwiza w'abahanzi bo mu Rwanda na bibugande kuko urumva nkari maji Kigali kuri RDB ni wamuhaye iraga gahunda yo kubabaza Kigali nkuko rime yabyivugiye si ubwa mbere rime maji Kigali ariko ntagari ubwa mbere ntagari ubwa mbere kandi ikindi gihari nuko mu Rwanda kenshi na kenshi kubera sindamenye neza impamvu bitera bitaramo binini bihari Pemini wahanzi wa wanyamahanga kurusha byo twashwa kitegura dufite icyumba cy'amategeko gihari ni cy'abahanzi b'abanyarwanda gusa twaje tubona n'ibindi byinshi bihari ariko n'ujya kureba mu bindi muzindi sector tujya kureba usanga ibitaramo binini bihari birimo abahanzi b'abanyamahanga batumimo twabonye ishire jeho ndaze Kigali ubu umunsi yashize Kigali irimo amapiano gusa ubu ngo harimo Sheebah arimo na Lema ikintu gihariye kikwereka ko umuziki w'u Rwanda cyangwa se abategura ibitaramo mu Rwanda batabonamo imbaraga nini bari abahanzi bacu kugira ngo nabo bwabo bategure ibitaramo bibe binini ikamwa ko biyambaza abahanzi b'abanyamahanga niba bageze biyambaza Lema na Sheebah Sheebah cyari gitaramo cye gusa kuri Uganda n'indi nyungu ikwereka ko nubwo batavuga nubwo tuvuga ngo twarabatsinze ngo nago bagicurangwa cyane nko kubacurangwa mbere ariko baracyadufite bro
uracyadufite niba bazi Kigali bakayita igisubigeze kuri uru rwego cyangwa se ibitaramo binini bikaba bikabitirirwa n'icyerekana ko izo mbaraga bakoze imyaka yashize n'ubu ngubu izo effects zabyo zikigaragara turimo kuzibona muri iki gihe ko Sheebah yaguhetse igitaramo nka kiriya kirimo ubushari na bwiza the Ben agiye busanze yambaje Rema n'icyerekana ko nyine abo bantu bagifite imbaraga muri industry yacu nubwo tuvuga ngo nago indirimbo zabo zishyirwe cyangwa se zacu zarazamutse cyane kugira ngo zikinwa ibugande ariko ibi ngibi ntago zibona ku bahanzi bo mu Rwanda bavanga ari babiri bajye gutaramira kandi kuri mitara mu bibiri ni kuko cyo kashake tugifite kubijyanye na promotion y'ibihangano byacu cyangwa se igahunda z'ibyo dukorera hanze y'igihugu cy'u Rwanda bijyanye na muzika niba tubona babiri baje Kigali twebwe nta babiri bashobora kujya hariya ngo baheadinge ibitaramo bibiri cyangwa se bakora ibitaramo bibiri mu bindi bihugu nka Uganda yego burundi twabagiye ariko hagendaga ari umwe babiri batatu umwe avayo ndo kajyayo ntago ibindi bakigira babikora tucyafite akazi ko gupromoting ibihangano byacu mu bindi bihugu birimo ibingi bya East Africa ndavuga Uganda Tanzania yose ko bigoye cyane ariko nka Kenya bishobora gukunda niba mbonye arageze akabikora nkureka ko byakunda Uganda ho niba Afrika ajya yo muri community store akabikora bigakunda Japan yagiye yarabikora birakunda twagiye muri rukunde gume ho birakunda so ariko nyina habura y'ikindi kintu cyo guhuza n'aba promoters cyangwa se bategura ibitaramo bahariya muri Uganda cyangwa se ibindi bihugu kugira ngo twonye no ibingi bari gukora Kigali tubikore na hariya cyo kintu kirimo kubura nta kindi niyo niyo hano ndi kubona iki kintu cya kibura muri industry yacu simo kubaka yego twacyubaka nago dufite imyaka myinshi nk'iyo Uganda imaze haracyari Febrice ibyo ngibyo gusa nicyo kintu kirimo kubura mukanya wazo utanga ingero ariko utanga ingero nyine muri East Africa kubirebana no muziki ariko none reka ngiye nkuzanire umubare w'abaturage batihagije mu biribwa muri East Africa